twihuse turi kugaruka ku byavugiwe ndetse n'ibyabereye i Rwanda mu nama y'i Rwanda nimba warabashe kubikurikirana gira icyo ubwira audience. Ya nibyo koko ibiganiro byabaye ku munsi w'ejo kandi ndagira ngo hafi y'abantu tuba twaje muri space tuba dukurikira amakuru umunota ku wundi biba byashyizwe kuri za murandasi. Birumvikana n'intumwa zari ziyobowe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Congo n'izari ziyobowe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe barahuriye muri Rwanda. Icyo twakwibutsa ni uko ku bantu benshi nk'uko mwari mumaze kubivugaho bitiranya imyanzuro iba yasohotse ndetse bamwe bakayuriraho bashaka ibyo twakwita mu gifaransa kwa tizarefe. Numva ko mu by'ukuri hakabaye gusesengura no gushyira mu nyurabwenge icyo imyanzuro iba ishaka kuvuga kuri iyi ngingo. Aha ngaha mu Rwanda barushyira mu majwi yuko ngo ni gute Rusinya umwanya wa 23 ariko ugira usesenguye ntago iba yasinya umwanya wa 23 ahubwo iba yashimangiye uruhare rwayo mu kugarura amahoro mu karere. Yeah. Aha ngaha rero ni ikintu kimwe bagomba gutandukanya kugira ngo ni nacyo abantu bagomba gusobanukirwaho. U Rwanda ruri hariya nk'urushakira amahoro mu karere ariko rutari mu ruhande rwa M23 kuko M23 ntaho ihuriye n'u Rwanda, iri mu gihugu cyabo ndetse n'ibyo barwanira. Ngira ngo ntacyo u Rwanda kirimo tugira ngo nibyo genzo. U Rwanda rufite uruhare runini cyane na Congo shyiraho amasezerano bitewe n'umubano hagati y'ibihugu byombi. Ubwo rero ariko banakomozaho kugarura amahoro mu karere k'uburasirazuba bwa Congo ari naho haba harimo n'ikibazo cy'ipfundo ry'umutwa wa 23 ndetse n'ibibazo bivugwa kuri FDLR. Ubwo rero kumva ko akarere k'uburasirazuba bwa Congo gafite ibibazo ni ibintu biba bikomeye cyane kandi biba biraje inshinga u Rwanda nk'igihugu kiri mu karere. Bityo rero kuba biri mu biganiro na Congo bagana ku mubano w'ibihugu byombi usa naho wakendeye cyane cyangwa se wagiye hasi, banakomoza no ku mubano no ku masezerano bashobora kuba basinya cyangwa se batera inkunga y'ibiganiro mu kuba basaba imitwe, ndavuga impande zombi zirwanye, bakaba ati nkatwe nubwo turi abaturanyi nubwo twa turi muri ibiganiro birebana no kugarura amahoro hagati y'ibihugu byombi ariko tunashyigikiye yuko ibiganiro byanyu n'umutwe mu Rwanda cyangwa se bakomeje kuri CCLF tushimangiye natwe twemeye byo ngira ngo nukwereka akarere ndetse n'amahanga ko ni ukubereka ubushake bwabo gushimangira amahoro ku baturanyi ku burasirazuba bwa Congo genzo. Ntabwo waba wasinye mu mwanya wa 23 cyangwa se ntabwo waba impuje yuko haba CCLF. Twibutse ko nyuma y'uko basohora iri tangazo 23 ishobora kuba ati no ibyo biganiro twe ntabwo bitureba cyangwa se ayo masezerano bagize ibyo bihugu byombi ibyo nibareba ngira ngo ni nacyo bagarutseho ubushize bavuga ko inama nyinshi zagiye zibera i Rwanda muri Angola ndetse ni Nairobi intare za farambwe zagiye zibasobanurira ko ntabwo bagira uruhare mu nama cyangwa se inama batabayemo kugira ngo babashe kubafatira imyanzuro. Nibyo nari nkomojeho mu gihe 23 ishobora kuba atiye nibyo twemeye inama zatanzwe n'ibihugu bya biri mu nama mu biganiro. Izo nama turazakiriye kuko baba babitanze nka recommendation ntabwo baba babitanze nka obligation ntabwo ari bo bahagarariye 23 muri biriya biganiro. Nta biganiro biba byahuje 23 na Congo ku buryo bavuga ati twafashe imyanzuro imeze gutya, ahubwo u Rwanda ruba rwatanze contribution yayo cyangwa se umusanzu wawo mu biganiro mu kuba banashimangira ko rwose impande zihanganye zishobora kuba zatanga agahenge k'intambara mu gihe bagomba gushaka ibindi bisubizo ku mutekano w'akarere. Ako minisita ngira ngo twakwibutsa abantu ko mu byo intare za sarambwe zirevandika
ntabwo iki gihugu kuva batangira kubijyanye n'amasezerano baharanira ko ashirwa mu bikorwa nta na rimwe iki gihugu cyari kigera gishyira mu masezerano bigeze basinyana n'izi ntare za Sarangwe n'umunsi ya na mbere yaho na mbere ya 23 cyangwa se mbere yaho urumva ko 23 ni ijambo rituruka ku masezerano CNDP yari yagiranye na Congo ubura na n'izina rituruka rya 23 na mbere yaho ya masezerano ya CNDP mbere imitwe yose irwana na Congo na mbere n'iyabanje CNDP biragaragara ko mu mateka ntaho Congo yigeze yubahiriza amasezerano ari nabyo umuyobozi wa diplomasi ndavuga Nduhungirehe wari uyoboye delegation y'u Rwanda n'ubundi yasimange yuko ibibazo bagomba kubihera mu muzi kugira ngo ejo n'ejo bundi bitongera kugaruka ku meza ubwo rero cyakintu kigaragara ko u Rwanda ruba ruhangayikiye cyane akarekurasizwa umuturanyi wawe inzu yihiye birumvikana ko ntawe ufite umutekano nawe byanze bikunze uteganya ko iyo nzu nawe ishobora gushya nibyo minisita nicyo narishoreye kuvuga hari ukuntu abantu batumva diplomasi u Rwanda rufite muri kariya karere sinzi ko umuturanyi wawe yaba afite ikibazo wowe ngo ugire amahoro nacyo u Rwanda rwagiye rusaba buri gihe bagaba bati nimudakemura muri iki kibazo cy'intare za Sarambwe giherewe mu mizi ntacyo bizatanga ni kimwe nuko nibizari byarabaye mbere yuko genzo nongera mbishimangire cyangwa se mbigarukeho kuvuga yuko u Rwanda rwagiranye ibiganiro na Congo ni ku mutekano cyangwa se ni kuri diplomasi y'ibihugu byombi muri topic cyangwa se mu ngingo nyinshi baba baganiyeho baganira no ku mutekano no ku ntambara ya 23 ihuje igisirikare cya Congo cyangwa se ubutegetsi bwa Congo iyo fata imyanzuro rero nka nk'umu membre wa karere agaragaza ubushake bwe mu kuba yashimangira cyangwa se agashyigikira ko habaho agahenge agashyigikira ko amahoro agaruka mu karere ntabwo yabivuze ko yishize muri wa mwanya cyangwa se mu mwanya wa za mpande zombi zirwana uru ni uruhare rwabo cyangwa se mu karere kuba bagaragaza ubushake bafite mu gushimangira no gufasha processus y'amahoro mu burasirazuba bwa Congo. Minisita nyemerera nanone nkuko nari nabibabwiye ndagenda nshishamo update ndetse twibutsa abantu icyunamo dufite cy'abacu bazize uko basa mu Gatumba nibutsa abantu ko imvugo itazongera gukoreshwa ko ari abantu bapfiriye mu Gatumba ko ari abanyagatumba ahubwo n'abacu bazize uko basa mu Gatumba ku itariki icumi kugeza ku itariki 13 icyunamo kizaba kiri kubera hano muri leta kizabera hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika azaba ari mu mujyi wa Phoenix muri Arizona aho kizatangira ku itariki 10 kugeza ku 13 muri Canada bazibuka nabo gutangira ku itariki 10 bizabera mu mujyi wa Winnipeg niho muri Canada bizabera muri UK ku itariki 17 z'ukwa 8 bizabera muri UK na mu mujyi wa Manchester ku itariki 17 naho kandi bizaba biri kubera abanyusarari nabo nibwo bazibuka naho ku itariki 13 z'ukwezi kwa 8 ni i Nairobi muri Kenya 17 ni muri South Africa naho kuri 13 naho i Kampala muri Uganda mu mugwa mukuru wa Uganda ndetse Mbarara nabonye bashizeho Mbarara na kandi gace sindi kukabona hano ariko ni i Kampala naho bazibuka kuri ayo matariki ku matariki y'ukwezi kwa 8 kuri 13 naho bazibuka i Bujumbura naho bazibuka ni gutabana ko i Bujumbura bw'ubucu Burundi niho hashinguye imibiri y'abacu bazize uko basa ku itariki nanone 10 z'ukwezi kwa 8 Norway Denmark na Sweden niho
co gihe bazibukira abacu bazize uko basa mu gihugu cy'u Burundi mu Gatumba. Minister twakomeza na update sinzi ko hari nabandi bazamutse turagenda none tubibutsa iyi gahunda. Yes, tukiri wenda kuri ingingo kugira ngo tujye kuri update cyane ko uyu munsi bijyanye ni ni gisate cy'imirwano nta mirwano yabayeho nta update nyinshi zirimo. Bo twavuga yuko mu byukuri ibi ngibi tubigarukeho mu byukuri binumvikane neza wenda n'abandi barusesengura mu mboni zabo nuko uvuga ko muri izi ngingo babaganiyeho baganafata n'imyanzuro irimo yuko impande zombi zihanganye kandi impande zombi turazizi ni igisirikare cya ni koalisiyo y'igisirikare cya FARDC ndetse na M23 kuba basaba CCLF cyangwa se aganye kazakintambara kazatangira tariki ya 4 Kanama sinzi umuntu amuti sorry nimba nje nikoranabuhanga murambabarira ndashobora kuba nijwe umyutinze ariko wakomeza amuting akondo amabazirwa amashugarangaruke ya navugaga ko aka kanama cyangwa se uyu mwanzuro w'inama irimo yuko bagomba guhagarika intambara cyangwa se gufata gahinga k'intambara kazatangira tariki ya 4 Kanama ndumva ari ku cyumweru n'ijoro n'uvuga no guhera mu mafasta z'ijoro bishyira mu masaha ya mu gitondo yuko nabyo harimo ikibazo bwana Genzo kuko ni nta wundi byari bisamenyere ko niba basabye agahenge habaho hagomba gutangira bavuga ati dutangiye ikazatangira tariki ya 4 kageze tariki ya 4 z'ukwa nzeri wenda haba ari mu kwezi cyangwa se bafata ibyumweru bibiri ariko hangaha mu gifaransa mu mibare byo twitaga wit kido aha ni ntari CCLF niko babihamagaraga urumva nkaho harimo nkaho ari CCLF iriende termine biragaragara ko mu byukuri sinzi niba ru wanditse imyanzuro y'inama akibagirwa igihe runaka CCLF izarangirira bo ntago byumvikana neza ariko nkuko nahimaze kubivuga izi ni proposal z'inama imyanzuro y'inama ibavuye muri umuhuro w'aba ministre ubanye n'amahanga kuko urabona baba uruhande rumwe ruri present rusabwa ko rwafata CCLF ariko urundi nta ruhande bivuze ko haruwo kwibaza ngo ese noneho inshuro bamaze muri izi CCLF iyi noneho yo izubahirizwa tuyitegemo iki mbo ntacyo twayitegamo cyane cyane ko n'ubundi ari usibye ni CCLF isabwe n'abaministre ndetse ni ya Amerika yagiye igaragaramo ibitero bya FARDC ku birindiro bya 23 bakirwanaho emwese basubiza inyuma mu buryo bukomeye cyane nta hantu hagaragara mu kuva umwaka ushize muri December bafata umwanzuro wo kuyashyiraho CCLF wakurikiwe muri tariki ya 4 z'ukwa 7 ukwezi turimo iriya karagahenge k'amahoro kugira ngo bahereze ubuzima cyangwa se abashaka gutaha basubire mu byabo nta hantu ubona ko byigeze byubahirizwa mu nama zabanjirije iyi ngiyi uribuka ko bemeje ko tariki muri mata uyu mwaka interahamwe cyangwa se igisirikare cya FARDC ndetse na guverinoma muri rusange bagomba kuba badeterminye bashizeho kuherezo uburyo bagomba gucyura FDLR bagomba kimana kino cyayo cya FDLR ariko nyuma gatoya mu minsi mike ubyibuke y'ibiganiro bibaye Christophe Rutundura uyu ni ministre w'abanye n'amahanga yaje kwihakana ko nta biganiro byigeze yabwiye abanyamakuru ikinshasa ko rwose we n'abari mu butegetsi batazi aho FDLR iherereye ibi rero ni ibintu biteye impungenge ni ibintu bigaragara ko rwose ibi biganiro ni ibintu biri aho ngaho mu buryo bwa politiki ariko kugira ngo bizashyirwe mu bikorwa dushingiye ku miterere n'imyumvire y'iyi leta ya Kinshasa
nta kizere nge mbibonamo ikindi kandi wenda tunakubitiye kuri update gatoya nuko bigaragara ko ni ibiganiro biri kuba mu gihe umukuru w'igihugu ubuzima bwe butamumereye neza cyane cyane ko presidency yatangaje ko azaba atazitabira iyi mihango bashizeho ngo yo genocide cyo twakwita genocide ngo yakore abakongomani ni utariki ndumva ari ku tariki ya kabiri niba atari ku tariki ya kangahe bagaragaje ko rero Chilombo cyangwa se president Félix Antoine Tshisekedi azaba ari muri ligi bitewe nuko ekipe tekinike y'abaganga yamubwiye ko bitameze neza agomba kuconsulta n'ubundi ibita abaganga be bo muri bubirigi ubwo rero birerekana ko igihugu gifite ikibazo gikomeye cyane igihugu sur leur entreprise tombe malade c'est le chef qui tombe malade birumvikana ko rero umutwe ni burwaye ikihimba cyangwa se undi mubiri nta gumeze neza ubwo rero muri cya kibazo warumbajije nge nta mahirwe mpereza ibiganiro cyane cyane ko urebye uburyo ibiganiro bibaye n'ubundi ni muri periode abakuru abayobozi ba AFC M23 bafatiwe ibihano cyangwa se nabandi bagakatirwa irwo gupfa muri Kinshasa bisa naho ari kinamico biragaragara ko mu byukuri bashobora kuba batakwemera naka gahenge kasabwe n'aba baministre ubanye n'amahanga bwana Jesu minister biragoye kugira ngo baje kubahiriza akagahenge bari gusabwa mu gihe muri bo mu gihe tugifite abana bahambye hari ikinjasa mu gihe nta bushake na buke iyi leta yari yagira kugira ngo babashe gukura abana hari igorigota bahambye ikinjasa ku batutsi minister wavuga ko ari igorigota habatutsi nta wabo yabayibeshe yes nibyo nibyo mvuga sinzi niba wajya gusaba umuntu mwati rwose bona nubwo bagucira bwo gupfa ariko turacyabasaba turacyabinginga ko mwakubahiriza CCLF ni ibintu wagira ngo nikina mico ntekereza ko rero wenda ntago tuzi imyanzuro y'inama nkuru ya AFC na M23 icyo bari butangaze kubijyanye ni recommendation ya ibihugu byombi kuko nkuko nabivuze ni ibihugu biba byaproposé ko haba CCLF ariko impande zihanganye ntago arizo ziba zabyemeye cyangwa se arizo ziba zishyiraho gahenge cyangwa zakumvikanyeho bityo rero ejo n'ejo bundi ntiwakumva bundi hasigaye iminsi ibiri niba atari itatu ngo ngira ngo ni nako abantu biteze itangazo ribuze kuva muri AFC nanone ribuze kugaruka kuri iyi myanzuro ya CCLF yabereye i Rwanda ndetse n'ibibavugwaho dore ko muri sansepolitike cyangwa muri administration barikora cyangwa ntibabikora ko ntago bari exige kuba basubiza cyangwa se bagaragaza position baherereyemo bashobora kuba bakwikomereza ibikorwa byabo cyangwa se pour informer le public bakavuga ati no reka tumenyeshe abantu ko tunabakure no mu rujijo ntibakomeze kumva ko dushobora kuba turi obligé yo kubahiriza iyi CCLF kuko yasabwe n'ibihugu bibiri ariko twe ntawe twa invited so barashobora kuba bashitangazwa hanze risobanura public cyangwa se bagakomeza gahunda yabo mu kazi barimo ntekereza ko baba banafite n'akazi kenshi muri iyi minsi bwana Genzo ubwo rero birashoboka ko twabona itangazo mu minsi iri imbere cyangwa ejo n'ejo bundi cyangwa se ntituribone ahubwo tukumva amakuru y'urugamba ndetse n'imirimo yabo nk'uko muzi usanzwe muyizi iri gukuranira nk'uko bisanzwe kuko ntabwo bari obligé ntabwo tubashizwaho ko kuba basubiza ibintu batari barimo either babisubiza cyangwa se ntibabisubize mu rwego rwo kubaha diplomasi y'ibihugu byombi ariko mu mbone yanjye mbona ko izo opsiyo zose zirashoboka kuba bashyira itangazo hagaragara cyangwa se kuba bakomeza gahunda zabo barimo mu rwego cyangwa se mu rugamba rwo kubohora no kutabara abaturage bwana Genzo arakoze cyane minister nanone nimba ufite umwanya uraza kugumaho reka usubize ijambo uzarukarishira nimba nyumva hanyuma dusaba abantu bari kutwumva kuzamuka ndetse no gushyira space mbibutse ko nanone turi kugaruka kuri update ndetse n'inama yabereye i Rwanda waba ufite update zitandukanye ariko nanone zireba karere wazamuka turacyafite umwanya muri twe uzarukarisha abasura na mikoro nimba nyumva ibyinshi nyine urumva minisitiri amaze kubivuga
ariko nkuko naje nyine mvumbishe urumva M23 mugihe iyo yashize itangazo hanze ivuga ati ibiganiro bya Rwanda bireba u Rwanda na Congo twe ntabwo bitureba nka FCM23 urumva nyine iba kurisubiza bosubiza ariko nje nise nibaza kubobisubiza kuko ntibibareba nyine ibyo bemera ni ibiganiro bya Nairobi wenda habayeho irindi jambo rivuga ku biganiro bya Nairobi wenda niho wenda kugira icyo babivuga ariko i Rwanda ntibibareba niko bibora uzarukarisha icyo n'uri nagaruseho navuze ko mu by'ukuri ku ruhande rwa administration ya M23 bashobora kuba numugiye bavuga kuri imyanzuro cyangwa se kuri itangazo ry'inama ya ministre nuko bashobora kuba babikora muri courtoisie ya diplomasi bashimira ubushake u Rwanda rufite mu kwifuriza akarere cyangwa se uburasirazuba bwa Congo amahoro bagashima iyo initiative n'icyo gitekerezo batanze mu nama yabo yabahuje na Congo ariko bakashyiramo close yabo bati ni byiza muzakomeza ibyo biganiro byanyu kandi tubashimiye ko mwadutekerejeho mwatekereje karere turimo kuko AFC na M23 bari mu burasirazuba bwa Congo ariko bagakomeza gahunda zabo bakaba babikora mu titre ya courtoisie de politesse ya diplomatie ariko batavuze ngo ya turemeye twemeye ko rwose no bashobora kuba babikora nkuko n'ubundi basanzwe bashimira imyanzuro y'inama ya Union Européenne bashimira imyanzuro ya Amerika baba proposal bashizeho bashimira UN kuba bagize icyo bavuga mu kanama ka UN nkuko bisanzwe nabwo rero bashobora kuba n'ubundi inama bashobora kuba bayishimira banankarajinga ko rwose u Rwanda n'ubundi rwakomeza kugirana ibiganiro by'amahoro ndetse no kugaruka ku karere M23 irimo twavuga ko ishobora kuba ariyo iyoboye uburasirazuba bwa Congo muri 60%. So kuba rero twavuga muri ubwo buryo ejo n'ejo bundi iryo tangazo twaribona byaba biri mu nzira nyinshi cyane mu buryo bwa diplomasi ya M23 mu kugaragaza ko nabo ari abantu bakurikirana hafi ibintu bikorerwa mu karere ari bya Congo ari by'u Rwanda bashobora kuba babigira bashimira nyine ko iyi ntambwe y'u Rwanda rwemeye rukitabira inama ya Congo nyuma y'ibitutsi n'imyifatire y'abayobozi ba Congo urabona ko nayo ni patience iri mu rwego rwo hejuru kubona diplomasi y'u Rwanda igikomeza kwihanganira imvugo kuva ku mukuru w'igihugu kugeza kuba yobozi bose bo hasi ndetse n'imyifatire y'abaturage babaramaze kuba ukiri aho ngira ngo nindi gisebo gikomeye cyane urebye amagambo bagiye bakoresha ku rwego rwa diplomasi usibye rona M23 ndetse n'undi muturage wari wese wumva ko ukurikirana bya hafi ashobora kuba yashimira patience y'u Rwanda kuba byonyine mu by'ukuri bagitanga umwanya wabo ya turakumva mu bijabo nimba wasubirana ijambo tukareka minisita akamira amazi oya naringize gusa naringize ngo numve noneho ko mwanumva ahubwo Jenzo minisita nasobanuye neza ko arabari nakomeze njewe ndaza naringize gusa nkumfamiga ko noneho wenda ya turakumva cyane minisita girageza usobanurira aba bantu urebye kuva diplomasi umwuka wa diplomasi n'umwuka mubi waza hagati y'ibihugu kubona uyu munsi iki gihugu uceruye ku mugaragaro kitabira inama kiribuze guhuriramo n'u Rwanda muri Angola n'amagambo cyavuze ku Rwanda ibitso gusebya igihugu n'abatuye igihugu. Yes, ntekereza ko wenda urabona ko ingoma zahinduye imirishyo bashobora kuvuga ati wenda kubera ko Rutundura yafashe umuryango uyu mudamu wamusimbuye ashobora kuba hari icyo yakora mu buryo bwa diplomasi bakavuga ati reka nubwo twitwaye nabi mu buryo bukabije ariko n'ubundi urabona kuri tere tumerewe nabi cyane kandi twakomeze gushyira u Rwanda mu majwi yuko arirwo rufasha M23 reka n'ubundi duce bugere bwa nyuma tugendane ibimwaro ariko dukomeze iyi diplomasi yo kugira turebe ko twakumvikana n'u Rwanda ku mwuka mubi wa diplomasi uri hagati yacu bityo rero bakaba
baza muri ya nama bafite ikimwaro ariko sous prétexte que nubundi bazi ko nta kindi kindi bagomba gukora hagati aho ngaho baratsinzwe ku buryo bw'intambara icyo bategereje no kuri diplomasi birumvikana kuko murazi buryo umunsi n'amanywa bavusabira u Rwanda ibihano bikakaye ariko bakabona u Rwanda watera imbere cyangwa se bya bihugu babibwiye ko ntago nubundi u Rwanda kumirugana imibanire myiza na Union Européenne ukomizogera imibanire myiza na Amerika ubwo rero bashobora kuba byabatereka duce bugere bwa nyuma tugende tumwaye ariko dutangire dukomeze bino biganiro bya diplomasi n'igihugu cy'umuturanyi cyangwa se igihugu cy'u Rwanda. Ibi rero umuntu ashobora kuvuga ko nubundi nkuko nayo mbivuze umuntu yashimira n'u Rwanda kuba rukomeje kwirengagiza imyifatire mibi cyane ni n'isomo twavuga ko ari isomo riri gutanga mu buryo burendirekte kuri kino gihugu cya Congo. Urumva kuva ku mukuru w'igihugu amagambo yavuze mbere yuko ari kwiyamamaza muri campaign avuga ko umukuru w'igihugu agomba gukurwaho u Rwanda avuga ko mu minsi mike natorwa ari busabe de chambre de bakajya ku bagatora itegeko ryemera intambara ku Rwanda kudeklara intambara ku Rwanda. Ibyo byose ni ibimwaro ni ibintu bigayitse uraza amagambo ya Patrick Muyaya uraza amagambo ya Christophe Rutundura yamuvuga mu kanwa reba imyifatire y'umugabo ufite urwanwa rurerure cyane utangaze Muyaya mu mwanya agiye guhakana ko ntana wicaye mu kanama k'umutekano sinzi niba mujya mukurikirana wa mugabo niba semble que c'est un bandit n'uburyo asubizamo ubona atabayi ubona asubiza nkaho tice mu nama mpuzamahanga cyangwa mu nama y'akanama k'umutekano ka UN uyu mugabo ufite ubwanwa ni ibintu biri fani rero ni ikintu gisa nkaho gikojeje isoni cyane ubwo nkaba navuga yuko mu by'ukuri turamutse twiteze itangazo rya 2023 rishobora kuba ryaza rishimira imyifatire n'ubushake bw'u Rwanda mu kuba bakomeje kuba batekereza karere k'umutekano w'uburasirazuba bwa Congo ariko batavuze ko isonda d'accord cyangwa se bari d'accord kuki ku myanzuro y'inama yabo yabahuje nk'abaminisitiri b'ibihugu mubisha ariko wimke ko Mugabe yamanizamuye akaboko ngerango nurangiza Mugabe araza nanone kukunganira namubaza hanyuma na minisita bombi barasubiza minister bitewe n'inkuko maze kubivuga twese twarabibonye ibiganiro byagiye biba hagati cyangwa se amakimbirane yagiye aba hagati y'u Rwanda na Congo uyu munsi bakaba bafashe gahunda yo kuganira murabona atari inzira gisegeti yafashe iyo kwemera noneho kuganira na AFC ku mugaragaro niba bavuga ko nyuma y'ibi biganiro bya Rwanda hazakurikiraho ibiganiro bya Nairobi murabona ibi bitarimo bitegura ibiganiro hagati ya M23 cyangwa se AFC na leta ya Congo mu mwanya nari ndiho nsoma Twitter ya Muzere Pito avuga ko Gisegeti yifuza kuganira na M23 mu ibanga cyangwa se rwihishwa reka mpagarare kubera ko ndi busy muze kunsubiza icyo kibazo minisita na Mugabe mubone gukomeza urakoze kuri njyewe simbona ko nubwo babikora bakora nk'ibyo mu ibanga nyine nka biriya bari baproposje byo muri by'Kampala bikamenyekana kuri ubu ngubu ntekereza ko n'ibiganiro bizabagora cyane kuko ntago wafata abantu uteganya kuganira nabo ngo bashyire imbere y'ubutabera noneho unabakatire urwo gupfa birumvikana nuvuga ngo yabateganya guhura n'intumbi n'abantu bapfuye mu biganiro so kuri njyewe mbona ari ibintu ubu ngubu bikomeye cyane ni nk'aho akomeje kwitera ikibazo kuko kumva ngo abantu bamaze gukatirwa urwo gupfa ni nko kubaha imbaraga ku meza y'ibiganiro ni nko kubaha imbaraga kubabwira ati ku ruhande rwanjye ndabona yuko bashobora kuba ubu ngubu aribwo bagiye gukomeza kurwana kandi bagatsinda neza kuko bazarwana nk'abatagira icyo batakaza urumva bamaze gukatirwa bagomba gukora ibishoboka byose bagatsinda uru rugamba either akaba ari bahubwo baza
gutanga ibihano cyangwa se bazacira imanza abanyabyaha bari barigeze kubacira urubanza. Ubwo rero ubu ngubu ngewe ko mbibona mbona ibiganiro bishobora kuba ahubwo bizagorana kuruta uko byari kuzagorana. Ibindi biri inyuma ni politiki, ni diplomasi izakomeza, ariko kuri ubu ngubu biteye impungenge cyane, cyangwa se ntabwo ushobora kuba wabyemeza ko ejo n'ejo bundi leta ya Kinshasa yajya kuganira na Sultan Makenga wamaze gukatirwa, yari kuganira na AFC coordinator Nanga yari amaze gukatirwa urwo gupfa. Urumva byanze bikunze ubu ngubu ntekereza ko bashobora kutazabatumira muri Angola, no se nabatumira muri Angola baramaze gukatirwa, wenda barashyiraho na amanda dale, urumva bazabyitabira? Cyo ni ikibazo. So ubwo rero nawe ugomba kwibaza ngo uturi kwisa minister. Yes. Tukiraho wibuke ko iyi leta nta soni ifite, sibyo? Uyu munsi niba n'ibibyo yavuze ku Rwanda n'imbi bitotsi yatutse u Rwanda, wayo utumva ko n'ibi bihano yabakatiye ubwo n'ubundi batazisubiraho bakaganira, wenda bakagira ibyo batumvikana ariko bakicarana nayo mu bijabo. Ndagira nkubwire ngo n'ubwo ari politike ariko tandukanye ibintu bibiri, tandukanya M23 AFC n'u Rwanda. U Rwanda ni igihugu independent, ni igihugu gikomeye ku rwego mpuzamahanga, mu mutekano, muri ekonomi, mu buzima, muri domaine iyo ari yose. Ubu ngubu u Rwanda ruragaragara nk'igihugu gikomeye. AFC ni umutwe w'inyeshyamba urwanya ubutegetsi. So nta kindi kindi bakora ku Rwanda ni ubu ngubu ni nko gukora kubasaba imbabazi mu buryo buri indirect. Ariko ku bijyanye na AFC M23 abantu ntago bazigera bibagirwa ko babashyiriyeho igihano cy'urupfu, bazahorana Makenga nk'uko n'ubundi bitwa ba Makenga. Ntago bazabatumira muri mu gihugu runaka ngo bagende batekanye. Nubundi utekereza ko ibyo bagomba ku ibyo bagomba gukuraho mbere yuko bemera kwicarana nabo ni ugukuraho ibihano byashyiriweho bamwe mu bagize ubuyobozi bwa FCM Ventura. Kuko exactly urumva ko biyongereye indi charge y'ibyo bashobora kuba baganiraho, bishobora kuba bashyira ku meza ngo babiganire. Exactly. Biragoye cyane ko ubu ngubu aho twavuga ko ariho byoroshye ko bakora ibiganiro. Mureke twumve Mugabe hanyuma tuje kumva Captain Rugabo. Mwamutse tena muri nari ngiye kuvuga ibintu bibi.